Дима, ура в речи. Ntakibazo wagira uri kumwe nanjye rwose mba nashimo amafaranga buri kimwe cyose uranyikubona nakwishimye ariko shaho natunguwe n'uburyo ufite ijwi ryiza nanjye ko buriyo turebye ndi umusore mwiza nyine ndabona rego uri umubose rega usobanutse ndasobanutse ibintu byose bitakubyimbye ndumvise ko ntangiye kuvuga ndikubwiye ko ari gute ngiye kuvuga iyo nakunze umuntu buranda namutekerereza umubiri wawe hose uri mwiza kabisa uri keza byatari menshi zirakubereye ako se harya ntiyagiye kukubaza harya urya ibintu bya burishete none se nicyaka ariko kiranyishe buriya ishaka kirakwishe humura humura ahangaha abakozi bose bakora nange bo bategeka use washonja numva shaka bakwanga konji nywa unywa inzoga shaka wihangane iyo ntago naguhaho nyine iravangiye umpaye ntumiriza ka bazoka ihangane ho gatonya ishuri twahiri kare tuganira n'iki n'iki hari ibisura yawe neza twavuye ari ahirigira ya hose noneze ntabwo uri kundeba kuramo agapfukamunwa uyu muri korona utanira korona gutera korona igihe cya korona se tutanyanjuru ariko se imunsi ntabwo turarana baragukingiye ntabwo uyu munsi turarana baragukingiye narakingiwe baragukingiye urumva koko utamunyanze ubwo ntabwo ari urukundo rwose ariko si umugore ni gatikira cyane se n'ubwoko ariko ndagukunda niki kibinyereka se uri kunyinuba unyihunze nyine urumva yewe ndakwinginze rwose ibyo sinanagupfukamire se makabizo ariko mbere na mbere mfite icyaka niba ufite icyaka rero makabizo ahangaha nyine makabizo nyine ndaguha bazoka wantumye inkoko inkwavu buri kimwe cyose shyiraho rwose ntategereje cyangwa se musome gutuma urabura iki Jesu! No.